akaduherekeza herekeza muri urugendo rutagatifu. Makumyabiri twitoza kongera kubana mu mahoro no kumuvandimwe dukesha ijuru. Singizwa mubyeyi wacu, singizwa wowe wahaye abantu ubumwe. Nibyo twakoze ni wowe wabidushoboje nyagasani. Singizwa mubyeyi w'impuhwe n'imbabazi, tukwigiraho kubabarira no kwiyunga yabyo. Nta mahoro twagira, nta butabera bushoboka tutari kumwe nawe Mana y'ukuri. Iyi ndirimbo amahoro ya Kizito Mihigo, hari umuvandimwe wayisabye rwose ngo uyu munsi itangire iki kiganiro. Turakomeza tuyumve ibice bice kugira ngo umuvandimwe wayisabye anezerwe, ariko nanjye rwose birashimishije kumva iyi ndirimbo ndetse tukarinda tuyirangiza muri iki kiganiro kubera ko hari icyo turi guhimbaza gikomeye. Insanganyamatsiko y'uyu munsi ni ukuvuga ngo ibimenyetso noneho bitangiye kwisukiranya, ibimenyetso byerekana ko nyakubahwa Paul Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda yitabye Imana byarangiye. Mu minsi ishize twabahaye amakuru tubabwira ko ari amakuru tuzi neza, tudashobora no gushidikanya n'umunota n'umwe kuri source yaduhaye. Amakuru igice kimwe kikaba cyaraturutse mu gihugu imbere kubegereye perezida Paul Kagame bo badashobora gukeka, ariko amakuru yatumye tubyemera kurushaho ni amakuru yaturutse mu bihugu ibingibi byo hanze, igihugu cyane cyane kizi neza uburwayi bwe, gukomera k'ubwo burwayi n'ibyo yari ari gukorerwa muri icyo gihe. Ayo makuru uko twayabonye, uko twayagezeho, bamwe bakomeje kwibaza ngo si kuki ari Padiri Thomas uyazi wenyine, ngo kuki ari bubivuga wenyine. Ntabwo ari njye wari uyazi njyenyine. Kuyamenya ni ikintu kimwe, kugira ubutwari bwo kuyahagararaho no kuyavuga mwabonye ko bitoroshye mukurikije ibitutsi nabonye muri iyi minsi, za menace, iterabwoba. Akaba ari nayo mpamvu ndetse ntekereza ko hari abari bayazi bakicecekera aho kugira ngo babandagaze nk'uko mwabibonye. Ayo makuru reka nongere nyagarukeho gatoya. Perezida Paul Kagame yararwaye mu Bwongereza, ntibashobora kumuvura, bamujyana mu bitaro byo mu mujyi wa Haifa muri Israeli, basanga arwaye ubwonko bwarashiririye, niba byaratewe na kanseri, niba byaratowe bitewe no kuroga sinabimenya. Ubwonko burashirira, bemeza ko ntacyo bashobora kumumarira ngo abe yavurwa kire, bamushyira mu ibyuma byo gucomora gusa umuntu bakamushingura. Amakuru nayo. Ayo makuru rero bakomeje kwihagararaho kuri leta y'u Rwanda nkaho bashaka kuduhisha nyine ikintu kandi gikomeye. Bashatse kuduhisha kugira ngo kubera ko kwemeza ko perezida Paul Kagame yapfuye bifite ingaruka zikomeye cyane ku gihugu, ingaruka zikomeye cyane kuri ejo hazaza. Hagati aho rero tutangiye kuyatangaza, abantu bamwe bateye hejuru bati perezida Kagame niyo yapfa ntacyo bitwaye, n'abantu bose barapfa, nawe Padiri Thomas uzapfa. Yego nibyo nzapfa, ariko sindi perezida Paul Kagame, sindi perezida w'igihugu cy'u Rwanda uri mu ntebe ubu ngubu, ngiye nibera mu buhungiro nuko ntakunze nifuza gutaha. Bifite ingaruka zikomeye cyane kuko twabonye ko abakuru b'igihugu iwacu iyo bapfuye bishobora gutera ingorane zikomeye, bikaba byatera umwiryane mu bana b'igihugu, kumusimbuza bikaba bidakunze kutworohera kubera ko tutaragera ku matwara ya demokarasi ahamye. Reka nongere babwire rero ko gupfa kwa perezida Paul Kagame ni ikibazo gikomeye cyane ku Rwanda, ni ikibazo gikomeye, si ikibazo ko yapfa, umuntu wese azapfa, ariko kubasha kumusimbuza birasaba ubutwari, bigasaba ubwenge, bigasaba ubwitonzi, bigasaba ubushake bwo kubaka u Rwanda, ibyo kwikunda no kwirundaho imitungo bikavaho. Ayo makuru abanyarwandakazi munyumva muri kano kanya muyafate nk'amakuru akomeye cyane. Narayababwiye mbabwira ko nayahagazeho, ndatukwa mbabwira ko nayahagazeho, ndavuguruzwa mbabwira ko nayahagazeho, kuko kumvuguruza narabibabwiye biroroshye cyane, bingana na rimwe guteranya na rimwe bingana kabiri.
niyo mpamvu umuntu w'inshuti yanjye uri w'umusaza yambwiye ati umukino uri gukina uratangaje, wowe uratangira umeze nk'uri gukina amakarita ugashyiramo bibiri seti. Iyo seti rero yishyizemo ntibahite bayirya bo muri gukina, ni ukuvuga ko nta bwana baba bafite kandi ubwo uba wanabatsinze, bikaba bisobanura ko bwana uyibitseho cyangwa se uwo muri kumwe mufatanyije iyo bwana yibitseho. Kugeza ubu rero niko bimeze. Seti nayo ishyize mu kibuga muri iyi minsi hari abashatse kuyirisha butuyu, bazana udufoto hariya, bazana utuvideo dutekinitse, reka seti yangira kidegembya. Narababwiye ni Paul Kagame yarapfuye, niba kiriho najya imbere y'abaturage ntacyo abatinyira, n'abanyarwanda ntabwo ari abagaragu ahubwo niwe mugaragu wabo, baramuhemba barabimuhembera, nicyo yatorewe, amaze amezi arenga 6 adahari. Rwose uyu munsi ndagira ngo abanyarwanda mureke kurenganya Paul Kagame. Paul Kagame nta cyaha afite kuri iyo ngingo, nta kosa afite. Paul Kagame yarapfuye, we ntacyo twamubaza. Iyo upfuye urubanza ruba rurangiye, yewe nawe yakoreye ibyaha ntacyo muzamurega, nta nicyo mwamukuraho. Iyo upfuye ibibazo biba birangiye, iyo upfuye urubanza ruba ruhagaze. Ahubwo abantu dukomba guhanga amaso ngubu ni umuryango we, cyane cyane umudamu we, uretse ko umudamu we nawe ashobora gufatwa bugwate ntabashe gutanga amakuru ko byumvika ko abishaka. Ni umukobwa yakunze kugaragara witwa Ange Kagame, cyane cyane ko ari kugaragara muri presidence nkaho yarisigariye hose. Ariko abo bose tuzi ko bagengwa n'agatsiko k'abasirikari bamwegereye, bayoberwa n'uwitwa Willy ushinzwe kubarinda, komanda w'abashinzwe kurinda umukuru w'igihugu n'umuryango we. Uwo Willy rero no kumuhanga amaso ni uyoboye kagatsiko gatoya gafunga abandi, kari gukomeza guhabwa amabwiriza n'umupfumu kugira ngo bakomeze kuroha u Rwanda mu rwobo. Ibyo narababwiye mukajya mumbwira ngo zana ibimenyetso. Numvise ibiganiro byagiye biba hirya no hino, ibimenyetso se ntanga nibihe, ndababwiye amakuru yoroshye. Perezida Paul Kagame yarapfuye, nta gihari, nta guzongera kubaho. Nakoze ibishoboka byose kugira ngo mbibwire amahanga. Nakoze na video, nakoze video emission spéciale y'iminota 52 mu rurimi rw'igifaransa na televiziyo yitwa Vox of Africa kugira ngo nsobanure neza uko ibibazo by'u Rwanda bimeze. U Rwanda aho kudusubiza ko Paul Kagame adahari ngo ruteri idunduri rutanga amafaranga, rumena amafaranga, ngo video niba yihagarike, ngo nta kuri kurimo, ngo ibyo uramupadiri avuga ngo umupadiri yarasaze byararangiye, ngo yaba hano ngo tuba tumuteye inshinge nk'abarafinda. Ni mushaka nze kubumvisha nitubona kandi nze kubumvisha video ibyo ariko ngo tuzarega Padiri Thomas, ngo tuzamujyana nawe ngo tumuzane nka Rusesabagina. Murariraye mwebwe, murariraye. Dore ndabibabwiye, dore aho mpagaze. Murariraye. Twikomereze. Ibyo mwabonye ubukana babisizemo, ariko mwebwe ntimuzi n'ibyo mbamo nyine n'abampamagara n'abashimba ibintu n'abagira gute. Bo ibyo ngibyo ntacyo bintwaye. Ngewe narababwiye ngo nta mpano nyinshi z'igitangaza mfite, ariko mfite imwe nanjye nemera cyane, nanjye ngintera ubwoba ngo mu itorero ry'abatarifana Padiri Thomas ntago ari umwiga n'umutoza. Ubwo rero ntago kunkanga byo tibirimo. Twikomereze. Kunkanga muzagerageze, ubwo ni mu nkanga nzabyemera ko nakanzwe, zanabivuga ku mugaragaro ati noneho barankanze pe, ndumva binkanze. Kugeza ubu rero habe na busa. Noneho rero Perezida Paul Kagame ibimenyetso bigiye gutangira gusohoka. Ntawe uhisha umurambo, wahisha umurambo ukwezi, amezi 6, umwaka yenda, ariko muzawisha imyaka 10. Nko guhisha inda. Umukobwa bamubwira ko yatwaye inda, cyane cyane yari ikinyarukundo, agahishahisha, ariko nduhisha amezi ngo arenge 9, niyihirimye gatoya ntarenga 10 bigira bikagaragara. Abari kuduhisha umurambo rero bavuga ngo arahari, ntahari. Ibimenyetso byatangiye kubatamaza. Uyu munsi nabaganiriza ibimenyetso 3 gusa cyangwa 4 byatangiye kugaragara, namwe mu bisuzume murebe. Abangurabuniza n'umurambo njye sinkora muri morgue ni mu buruhukiro, sinjizwe kuzana umurambo. Niyo nawusaba ndi wawumpa, uwawusaba bakawumuha ni Jeannette Kagame ko ari umugabo we, niwe mupfakazi n'abana be, cyangwa se na leta y'u Rwanda. Ngewe rero ntagira usaba umurambo, ngira ngo niyo nawubereka najya nkawufotora nkawubereka amavuga ati ntago ari Kagame. Nta kindi kimenyetso kibaho cyakwerekana ko ariho cyangwa ko atariho. Ni umuntu wagenewe kugaragara mu ruhame. Niba atakigaragara mu ruhame, mambo kwisha. Kandi si hari abavuga ngo Padiri kuvuga ngo yapfuye kubera ko atagaragara. We si byo ndi kuvuga. Inkuru ya mbere au commencement nuko mfite amakuru yuko Paul Kagame yapfuye, donc adashobora kugaruka mu ruhame. Nanjye nkabaha umugabo, intangamugabo nti niba mwebwe mubihinyura ni mu mugaragaze mu ruhame, yiyereka abanyarwanda. Ngewe ndaba nsinzwe kandi nta nicyo bintwaye, nibura namenye ko umukuru w'igihugu ariho, sibyo? Ngewe se bavuze ngo warabeshye, ngo bavuze sibyo, ngewe se byaba bintwaye ntacyo. Babandi bavuga ngo ariko ngo Padiri Thomas uzabutaye credibility, uzabutaye agaciro se nge niko kazi kanje muri opposition, gutera hejuru. Ese ubu umuntu amaze amezi 6 atagaragara, akaduruvayo kari mu gihugu murakabona.
ahubwo abacecetse nibo bafite ikibazo, nibo bagomba gutakaza agaciro. Abacecetse kandi bagombaga kuvuga, abahanuzi bicecekeye bagombaga guhanura, abo nibo kibazo, ntabwo ari ibyo utera hejuru. Yewe rero nateye hejuru, nta nubwo bamfite bwo kunyomozwa, kuko ibyo mvuga ni ukuri mbihagazeho. Perezida Paul Kagame ari fariki duniya, ibyo ngibyo mu bimenye. Yaripfiriye, dore tuziranduragura amabigi byo ziba ziri gutukana. Yaripfiriye, niba atarapfuye bamutwereke, noneho ntsindwe, umubye ngo Padiri Thomas noneho ngo yatubwira ibitari byo ngo aratsinzwe. Ibyo nanjye ndabishaka gutsindwa nyine. Naho nimuze tuburane maze ntsindwe. Hari aka video nahoze numva mu kanya ngo ndarega Padiri Thomas ngo yakuye abantu umutima we, ngo kuri yavuze ngo Perezida Paul Kagame yapfuye, ngo bamwe barahahamuka, ngo abandi musinzi yo baraye niba bararaye mu muhanda wo kubera ko nabivuze, ari kwishyandurira gura mwuka bya yaba nakangaga intora, ahubwo intoragura amabigi akaba arizo zirara mu muhanda cyangwa se zigahamuka, ntacyo byantwara rwose. Ariko ntabwo najya kubakanga kuri iki cyo kirakomeye cyo. Semuhanuka yabwiye umuhungu we yigisha umuhungu we kubeshya Semuhanuka nkuko Kagame ajya bitoza intore ze zarangiza akamubeshya. Nuko bucya arasohoka arinanura, aragaruka abwira papa ngo ndinanuye nkubita umutwe kwijuru. Semuhanuka ati ndubiwe sha ya nujya kubeshya rero ujye ubeshya ibindi wa mwana we, yego naragutoje kubeshya, ariko ubeshya ibindi bene icyo kiranyagisha. Iki nyuma cy'intorero muri iki gihe n'icyo umuryango wa Perezida Kagame ni iki ngiki cya Semuhanuka kiranyagisha. Baryamye ku murambo ntibashaka kuwutwereka ngo ariho, ngo yavugiye muri video, ngo ari kucaringa meeting, umuntu yapfuye kera yarumye. Mujye mubeshya ikindi bene icyo kiranyagisha, bigeraho bikagaragara. Ndabibwira ibimenyetso bitatu gusa, siyo byaturutseho. Uyu munsi cyangwa se tariki ya 17 ryari nazwa gatanu, mu minsi ishize hari ibintu nagiye mbabwira. Ni Perezida wa Repubulika ntazagaragara i Burundi, kandi bapfushije umuntu, kandi habonetse Perezida wa Repubulika mushyashya ntiyabonetse. Yego ngo ntibakundanaga, ariko mu mubano mpuzamahanga hari ukuntu burya bigenda, nta mwanzo uhoraho. Perezida wa Repubulika ntiyagiye gushyingura mugenzi we muri Tanzania. Perezida wa Repubulika ari n'inama atigeze agaragaramo ku mugaragaro. Mu by'ukuri no kwibuka ndabicyabigaruka no bavuga ngo baramubonye, ndabizi neza guhera ku itariki 21 z'ukwa gatatu Perezida Paul Kagame ntiyasubiye mu Rwanda. Ariko ibyo ntawe twabipfa, niba yarasubiyeyo nakazi kabyo, ariko ntawe wari uhari. Ntabwo yabonetse mu kwibuka kaka video kutunota tubiri, mwabonye ko dutekinika tw'amavideo twari twaratangiye, ngo yagiye ku rwibutso yarangiza akavugira ijambo ahandi hantu, yiyambariye ya kimono ye itamu ya shati taramuvagamo amezi 6, afite ishati imaze amezi 6 atajya hindura. Perezida wa Repubulika Paul Kagame en plus n'ukuntu yari chic arimba, rero turamuzi. Paul Kagame ntabwo yavutse none, ariko tumaranye imyaka 26, ndetse ari nabo bamaranye nabo gihe yambaye kimono hiyanjye, aka gashati nakambaye kubera ko hano hashyushye cyane, ibintu by'amakaravati byananiye none harashyushye, ariko ndabona ariko nta nubwo ari kimono nk'aya ya Kagame da ngo ntacyo bitwaye. Ntabwo ndi kwigereranya nawe cyane ko yipfiriye, kandi we n'umukuru w'igihugu ntacyo najya guhiganwa nawe arabindusha byose. Ariko kumuha agashati kamwe amezi 6 Perezida Kagame koko ka kimono wagira ngo bagakinisha karate, nta n'isoni baratekinika, ibyo bikabananira kubitekinika kimono. Hari uwigeze dusobanura impamvu muri ayo mezi neza muri ayo mezi ariho Perezida Paul Kagame atangiye kwambara kimono kandi akambara ishati imwe gusa. Ngo yaragaragaye hano ngo dore udufoto, ngo dore none bagezaho bafata bajya gukinisha na wa mwuzukuru wavutse ejo bundi, kubera ko arahabwa. Ariko se yaba yariho nibura ntiyafata umwuzukuru ko twigeze kubona nyirakuru amufata. None ejo bundi baragiye baratekinika ifoto ya Perezida Paul Kagame ngo afashe umwuzukuru. Niho nabirebye nubangize impuhwe, ndavuga ntibanza ngiye kujya mvuga makeya, abantu bageze kuri mu cya Semuhanuka, baragenda bakata umutwe bateretse kuri uriya muntu n'akagongo gahagaze ka Paul Kagame, turamuza ahitamyeho gakeya komeza, batereka umutwe nabi bihuta, Photoshop irabatamaza. Hari ukuntu rero afashe umwana, uru rutoki rwarakuze, niba muri bya byuma bari baramushyize n'intoki zarakuze zigasumba amaguru simbizi, urutoki rugaturuka ariya muze kureba yafata afashe akantu rukagera nk'iriya hirya, urundi ukagera nk'iriya, wagira ngo afite intoki za metero tekinika. Bagiye gukinira he kuri ka gahinja? Ntabwo ari umuvumo bari kuzana kuri kariya gahinja, njye sinjya mvuma impinja, birazira mvuma bakuru rimwe na rimwe, nabwo byambaye buri rimwe gusa, kandi nabavumuye naravuze ngo bibereho. Ntabwo ari byo, muramenye mutazashira ngo navumye abantu barapfa. Muramenye ni Kizito wari unyibabarije, ariko Kizito ndaza kumugaruka mu kanya kubera ko yongeye gukora amateka. Naho abandi nta gufata akana bagatangira kugakinira, uretse ko karakana nyine bafite atari nako kariya karakuze, undi nta n'amezi 2 aragira hari karakuze. Gutekinika amafoto baratekinitse ngo bari kutwereka iriya rwasera yose gushaka kutwereka byanze bikunze ko perezida kiriho,
byanze bikunze nibyo bituma abantu bakomeza kwibaza uko bimeze. Ubu ngubu barantelefona hose, barampamagara, baranyereka ibindi bimenyetso, ariko hari ibikomeye bitangiye gutuka mu butegetsi noneho. None se murabikwepera he noneho? Hari ministeri imwe iri gukora, izindi mu gihe zidakora hari imwe iri gukora, ni ministeri des affaires étrangères. Ministeri des affaires étrangères yanditse urwandiko. Kubera iki? Za nama zo muri Kongo, abakuru bo muri kara karere barakamejeje bati turashaka kubona Perezida Kagame mu nama, ntibakababeshye. Inama zabayeho kugira ngo banamubone physically, bamubone ko ariho, areke gukomeza gukina, areke gukomeza kubabyinisha muzungu. Niyo mpamvu inama bayishyize ku itariki ya mbere, arabura ati turayimura tu, bayishyira ku ya 9 turayimura, nako arabura n'ubundi bati turayimura. None Ministère des Affaires étrangères cyangwa Ministre w'ububanyi n'amahanga yabonye n'agatsiko, babonye batazabishobora, bandika urwandiko ruteye isoni. Reka ndubasomere urwo rwandiko namwe mu ndebe. Ibi rero nibyo niti bimenyetso noneho si musiga bitangiye kwerekana ko Perezida Paul Kagame ntawe uhari. Abandi baramutumira mu nama shwi, baramutumira mu nama ce, ngo umva uko yanditse. Iyo barwa yanditswe yasinywe ku itariki ya Kigali ku itariki ya 17 z'ukwa 9 uyu mwaka. Le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale de la République du Rwanda présente ses compliments au ministère des Affaires étrangères de la République démocratique du Congo et à l'honneur de faire référence à sa note verbale numéro 130/130-03.03 /00-32-6/2020 transmise à l'ambassade de la République du Rwanda à la République démocratique du Congo, relative au mini-sommet de Goma prévu pour ce 20 septembre 2020 et dans laquelle son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, convie son homologue et frère, son Excellence Paul Kagame, président de la République du Rwanda. On va lire ton ururimi rw'igifaransa. Ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda yandikiye Ministre w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo amushimira ko asubiza ibaruwa Ministre wo muri Kongo yanditse akayinyuza muri ambassade y'u Rwanda muri Kongo, avuga ko Perezida wa Repubulika wa Kongo atumiye Perezida Perezida Kagame mu nama muri iriya bise ngo ni mini-sommet ihuza abakuru b'ibihugu bahariya hafi, ngo noneho bayimure mwibuke bayishyize ku ya 2 z'ukwa 9 Kagame arabura, bayishyira ku 9 n'icumi z'ukwa 9 Kagame arabura, none bari bongeye kwandikira bayishyira no kuri 20 z'ukwa 9. Noneho rero Ministre wacu w'ububanyi n'amahanga ngo no mu Rwanda ni Biruta aranditse rero asubisha, mwabunze igika cya mbere arashimye. Noneho bagiye gusubiza rero, le ministère des Affaires étrangères de la coopération internationale de la République du Rwanda souhaite informer l'estimé ministère que son Excellence Paul Kagame, président de la République du Rwanda, tout en appréciant fortement l'initiative de cette rencontre et la pertinence des sujets prévus à l'ordre du jour, voudrait privilégier un mini-sommet par vidéoconférence à une date à convenir par les parties concernées, compte tenu de la situation actuelle de Covid-19. Une rencontre physique pourrait être envisagée en début d'année 2021. Umva igisubizo atanze rero, igisubizo aravuga ati Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ashimiye rwose iki gitekerezo, agashimira n'ibyateganyijwe ku rutonde bazaganiraho, atariko warifuza ko ahubwo iriya nama yabera kuri internet ikaba en ligne, akaba ku video conference byandi bamaze iminsi batekinika, kugira ngo kubera ko ngo hari ikibazo cya coronavirus banziba mu Rwanda honyine. Ati kandi ibyerekeye kuba twahura fizikoma no kubitekereza mu gihe kizaza, nibura nko mu mpera nako mu ntangiriro z'umwaka utaha. Mwanyumviye? Bagakomeza bati le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale de la République du Rwanda saisit cette occasion pour renouveler au ministère des Affaires étrangères de la République démocratique du Congo les assurances de sa très haute considération. Mwabyumvise n'icyo urwandiko rumaze, urwandiko ministère. Noneho rero za nzego twareka tubaza ko zitavuga, noneho iravuze
ivuze iki? Ntabwo perezida Paul Kagame ashobora kujya mu nama z'abakuru b'ibihugu ngo bamubone physically bamubone ahari. We ngo arasaba ko ngo babikora nka kwa kundi nyina amazi iminsi ngo yahuye n'abanyamakuru ngo ariko ngo mu buryo bw'ikoranabuhanga, asigaye we yibeye nk'igisigo agaragara mu ikoranabuhanga gusa. Ngo ntimutegereze ko ashobora no kuboneka, ntimuzongere ko bavuga ngo ntimuzongere kudutumira kuko nyine bari babashyizeho pressure. Urumva babatumiye ku ya mbere z'ukwa cyenda, babatumira ku 8/9 z'ukwa cyenda, none bari batumiye kuri 20 z'ukwa cyenda. Murumva bari abakuru b'ibihugu nyine barashaka kubimenya niba perezida Kagame agihumeka cyangwa niba yarapfuye nk'uko twakomeje kubivuga. Mu by'ukuri buri igisubizo bakibona, perezida Paul Kagame ntahari. Barashaka bashyizemo akamugobeko kariya ko kuvuga ngo bashobora kubonana nyine ku buryo bw'ikoranabuhanga ngo ku itariki bakumvikana. No kuva kwiriya ya 20 u Rwanda rurayanze n'ubundi rushyizeho amananiza. Iriya ya 20 z'ukwa cyenda ntibaba baranje kwitegura video no kwitegura wa muntu ugomba kwambara maske kugira ngo ase na Kagame, noneho babeshye ko hari, kuko nicyo gisubizo batanga mu by'ukuri. Ejo bundi Freeman yadusobanuriye iyo nzira, ubu twaratangiye kwivuga, ariko na mbere hose ntabwo ari Kagame ugaragara, n'undi muntu bambitse maske cyangwa n'ibintu batekiritse byo gufata amafoto ya kera bakayakoramo movie bakaba ari batwereka. Ariko ejo bundi Freeman yadufashije kumenya ko hari za maske bashobora kubaga umuntu agasa na Kagame, cyangwa se bakazana za maske izo zo zibaho. Nanjye nakwihindura ubu nakwishyiraho maske gasa n'undi muntu. Ibyo rero niyo mpamvu batemera amatariki abandi bababwiye. Iyo babwiye amatariki bagomba kubona igihe gihagije cyo kuzakora za movie zo kwereka abantu, cyo kureba umuntu usa na Kagame akaba ari uvuga twa tudiskuru tw'iminota 2 kugira ngo batamufata bakamugwata bakamenya ko atari we. Ariko nyine ntashobora kujya mu bandi ngo bamurebe, ntashobora kujya mu nama. Niyo mpamvu ahantu hose ahurira n'abantu babikuye. Donc Kagame yarapfuye, igisigaye no kumenya itariki nyayo yaba yarapfiriyeho. Kuba yarapfuye twarabimenye kandi twarabibabwiye. Kuba itariki yaba yarapfiriyeho nabyo dukwiye kuyibonera ibimenyetso neza ni iyihe mu by'ukuri yaviriye mu mwuka. Abyumvise minisiteri yatangiye kuvuga, minisiteri kandi iyoborwa n'umuntu w'inkoramutima wabayeho muri minisiteri zose kuva FPR yafata ubutegetsi. Uwo nguwo yitwa Biruta. Ubundi nashaka kugira icyo muvugaho, ariko ni umuntu w'umusaje. Ubundi hari abantu benshi bambwe ngo sinkamuvuge kuko yigeze kuyobora ibitaro by'Urutongo mu gihe inkotanyi zarwanaga. Hari utuntu twagiye tubamo nifuza kuvuga, hari kuri zaramwe ngo ntuvuge Biruta ngo umukirisitu cyane batanga ituro rya kiliziya ngo ritubutse bagafasha n'abandi bantu, ntukamuvuge. Ubwo rero Biruta numva bare ntago muvuga, barambujije. Nta nicyo muhora, ari gukora umurimo we. Icyakora afashe inkotanyi nyine cyane, niyo mpamvu zamwituye. Icyo cyo nta banga birimo, nta nubwo bikiri icyaha. Byari icyaha muri icyo gihe n'iro tempore, ariko ngubu si icyaha kuba yarafashe inkotanyi. Kuba yaribaga imiti mu bitaro, ariko ibyo bambuje gusimbivuye, yaribaga imiti mu bitaro by'Urutongo akabijyana mu nkotanyi, ubu ntabwo ari icyaha. Ariko icyo gihe rero iniro tempore byo byari icyaha. Ariko nta kintu muvugaho, barambujije rwose. Afite abantu b'inshuti b'abapadiri n'inshuti zanjye, nanjye Biruta nyabone ujye umubabarira, ni n'umuntu mwiza, hari igihe ajya afasha abantu. Ubwo narabyemeye, nta n'icyo atwaye, ariko sinawe Kagame turwanye. Biruta ntacyo adutwaye, ariko ndamugarukaho mu kanya. None rero dore urwandiko amaze kwandika, kari agatsiko kabimusabye ko nyine avuga ko abakura inzira ku murima kugira ngo batuzongera kumutumira buri gihe bikajya bitera ibibazo, kuko twasizoraga tuti dore baramutumiye. Buri gihe nababwiraga mbere y'igihe ntajyayo, ntiyigeze ajyayo. Rero si byose kutajyayo nuko Kagame adahari. Kagame se yakwibuza kugenda ari fier ngo ajye mu bandi, anabereke ko anabaruta, anabereke ko anabasumba, anabereke ko azi ubwenge, ku gihugu cye cyateye imbere ko ari Singapore y'Afurika. Ibyo ntabwo yigeze abyibuza, muzamubeshyera ibindi. Ariko Kagame ibyo ntibyigeze abyibuza. None igeze hasi ntahita yigera ihembe, Kagame yarapfuye. Hari ikimenyetso cya kabutindi. None sinzi ukuntu muri bugisimbu kikingi kibari abatukana ngo Kagame ngo arahari ngo turavuga ibitari byo. Hari ikimenyetso noneho icyo cyo ni rurangiza cyerekana ko perezida Kagame atakiriho. Noneho cyo kiraduha n'itariki, kiraduha nibura ikimenyetso cy'itariki. Ejo noneho bose bagenzi bajya babiganiraho. Ndashima cyane abo mu ishyaka Ishema, umuyobozi waryo n'abari muri komite barebye, aravuga ati ariko uzi ko u Rwanda rwagurishijwe ntitubimenye. Hari umusore nabonye wabikoze ikiganiro ngo u Rwanda rwaragurishijwe ngo mwebwe mwibereye muri guma mu rugo. Yabwiraga inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Noneho icyo ngicyo ni amasezerano u Rwanda adasanzwe u Rwanda rwagiranye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabwo mu buryo budasanzwe. Ayo masezerano akaba ateye ikibazo gikomeye cyane. Ayo masezerano avuga iki? Reka mbibwirire, reka tujye twiganirira. Umva, nanone wayasinye ninde? Aya masinyo ku ruhande rw'u Rwanda uwasinye n'uyu minisitiri nawe mvuga, Biruta wo muri affaires étrangères de la coopération internationale.
uwasinye ku ruhande rwa Amerika n'inde rwa Etats-Unis ni ambasaderi gusa, ambasaderi wa Etats-Unis uri Kigali. Amasezerano bakoze rero senda yabasomera yose, ayo masezerano ateye inkeke kubera ko n'amasezerano yemera iki. Reka ntangireho gatoya mwumve namwe muzayisomera muze kuyashaka. Amasezerano hagati ya guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na guverinoma ya Repubulika y'u Rwanda agena stati y'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihugu cy'u Rwanda. Donc aya masezerano no kuvuga ngo ni stati niko byanditse mu Kinyarwanda, zigena uko ingabo za Etats-Unis zigomba kwitwara, zizaba zimeze cyangwa se ziteye mu Rwanda. Guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika turajya dukoresha Leta Zunze Ubumwe za Amerika, na guverinoma ya Repubulika y'u Rwanda turajya dukoresha Rwanda. Mu gihe ari ibihugu byombi harajya haba hakoreshwa impande zombi. Utundi twatundi bashyira kugira ngo mwumve impamvu bari kubivuga, cyangwa buri ruhande mu gihe tuvuga igihugu kimwe. Mu gushaka guteza imbere no gushimangira ubufatanye bw'ingabo n'umutekano, twemeje ibi bikurikira. Ingingo ya mbere, mureke twige twiganirira. Ishyaka Ishema ryo ryabikoze bitangazo rivuga ngo u Rwanda si igihugu kigurishwa. Ngi siko ndi bubivuge kuko ishyaka nyine byaranabivuze, ariko mujye mwiyumvira iby'abantu baba basinye mu izina ryacu, mu izina ry'Abanyarwanda. Umusogongero w'ikigamijwe, aya masezerano azibanda ku bakozi ndetse no kuri ba rwiyemezamirimo ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika babarizwa by'igihe gito ku mbibi za Repubulika y'u Rwanda ku mpamvu zishingiye ku ngendo zo mu bwato, amahugurwa, imyitozo, ibikorwa by'ubutasi n'ibindi bikorwa twemeranijweho. Ubusobanuro, abakozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bivuze abagize mu bari gusobanura turiya ingingo ya kabiri. Reka dukomeze ku ngingo ya kabiri, akarusho, isonerwa n'ubudahangarwa. Wumve hano hari ingingo zitangiye nyazo. Ingingo ya gatatu, akarusho, isonerwa n'ubudahangarwa. Abakozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, reka n'isure haruguru mwumva bari abakozi ba Leta Zunze Ubumwe bivuze abagize igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe hamwe n'abasivili bakorera mu Minisiteri y'Ingabo ya Leta Zunze Ubumwe. Abumvise abari ba rwiyemezamirimo ba Leta Zunze Ubumwe bivuga ibigo by'amashyirahamwe bitari iby'u Rwanda n'abakozi babyo batari abenegihugu b'u Rwanda bagengwa n'amasezerano y'akazi muri Minisiteri y'Ingabo za Leta Zunze Ubumwe. Nabo ngabo rero amasezerano nabagiye kuvuga ni ingabo n'abakozi bazo. Akarusho, isonerwa n'ubudahangarwa, abakozi ba Leta Zunze Ubumwe bazahabwa akarusho, basonerwe kandi bagirwe ubudahangarwa bingana n'ibihabwa aho mu rwego rw'abayobozi n'abatekinisiye muri misiyo y'abahagarariye ibihugu byabo mu mahanga biteganwa n'amasezerano y'i Vienna arebana n'umubano n'imigenderanire myiza y'amahanga yo kuwa 18 Mata muri 1961. Abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abakozi babo bazaba bafite ubudahangarwa no kuvuga bafite immunité, mbese nk'abadiplomate mu byumva. Icya kabiri kuri iyo ngingo, u Rwanda rwemera by'umwihariko ko imyitwarire y'abakozi ba Leta Zunze Ubumwe icungwa n'ubuyobozi bw'ingabo zayo. Ku bw'ibyo rwemerera Leta Zunze Ubumwe gukurikirana abakozi bayo bakoze ibyaha bari ku mbibi za Repubulika y'u Rwanda. Kuvuga ngo ari abakozi bose n'abasirikare bakorera ibyaha mu Rwanda ntacyo u Rwanda ruzababaza, ni Leta Zunze Ubumwe gusa zishobora kugira icyo zibabaza. Kwinjira, umutwe ingingo ya 4, kwinjira, gusohoka n'impapuro z'inzira. Abakozi ba Leta Zunze Ubumwe bashobora kwinjira no gusohoka imbibi za Repubulika y'u Rwanda bitwaje indangamuntu ya Leta Zunze Ubumwe, bikozwe mu ngendo z'itsinda cyangwa hakoreshejwe umuntu ku giti cye. Bazajya binjirira uko bashaka, ntacyo bazajya bababaza. Impapuro z'igihugu cyabo zirahagije, bazajya binjira bisokera nk'abari mu gihugu cyabo. Aka kabiri kuri iyo ngingo, abakozi ba Leta Zunze Ubumwe bazagira uburenganzira ku ngendo, kwemererwa no gukoresha uburyo bw'ubwikorezi bwemeranijweho, ububiko, imyitozo n'ibindi byose ngenerwa mu bikorwa birebwa n'aya masezerano. Kuvuga baba abasirikari bazikorera ibyo bashaka kuri buriya butaka, nta kibazo. Ingingo ya 5, impushya n'impamyabushobozi. U Rwanda ruzemera impamyabushobozi zose zatanzwe na Leta Zunze Ubumwe, izatanzwe n'udushami twa politiki twayo cyangwa izatanzwe n'amareta ku bakozi ba Leta Zunze Ubumwe buvuzwe bemerewe gukora. Nta kibazo, impapuro zose bazerekana aho baba barazikuye hose, u Rwanda ruzazemera, nta kindi, nta kujya impaka. Aka kabiri, u Rwanda ruzemera impushya zo gutwara ibinyabiziga cyangwa ibyangombwa byatanzwe n'abayobozi ba Leta Zunze Ubumwe
bafite ububasha ku bakozi babo bakoresha imodoka bitagombye gukora ibizamini cyangwa kwishyura amafaranga. No kuvuga ibi ngibi byahinduwe nyine mu Kinyarwanda, bo babikoze mu Cyongereza. Permis de conduire, uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga, byose nta Rwanda ruzabaza, bazazana ibyabo, ibyo bafite bazanye byakutangiwe muri Amerika n'ibyo bizakora, nta no kubigenzura. Ingingo ya 6, intwaro n'imyenda mpuzankano. Abakozi ba Leta Zunze Ubumwe bemerewe kwambara imyenda mpuzankano mu gihe bari ku mirimo bashinzwe no kwitwaza imbunda mu gihe bari ku kazi kabo niba babiherewe uruhushya. No kuvuga bari abasirikari babo n'abari abakozi bazaza biyambara imyenda ya gisirikari, bazitwaza intwaro, nta kibazo, nta uzabakontorora, nta uzabibabaza bose. Ingabo mu kindi gihugu zigendera zidegembya, nta kibazo. Ingingo ya 7, isoresha. Minisiteri y'Ingabo ya Leta Zunze Ubumwe n'abakozi bayo nta nshingano bafite zo kwishyura umusoro uwo ari wo wose cyangwa ibindi bisa nawo bishyuzwa ku mbibi ya Repubulika y'u Rwanda. Aka 2, Minisiteri y'Ingabo za Leta Zunze Ubumwe n'abakozi bayo bashobora gutumiza mu mahanga, kohereza mu mahanga no gukoresha mu ifasi ya Repubulika y'u Rwanda ibikoresho ibyo ari byo byose, byaba biri mu mutungo bwite, ibikoresho biramba, ibyunganira mu kazi ka buri munsi, iby'igihe gito, ibijyanye n'ikoranabuhanga, iby'imyitozo na za serivisi bifitanye isano n'ibikorwa birebwa n'aya masezerano. Uko gutumizwa mu mahanga, kohereza mu mahanga n'imikoreshereze yabyo bizasonerwa igenzura iryo ari ryo ryose, impushya z'inganda zibikora, izindi mbogamizi, amahoro, imisoro cyangwa ibindi byose byishyuzwa ku mbibi za Repubulika y'u Rwanda. Mwabyumvise ibyo bintu bikomeye. Bashobora gutumiza intwaro, bashobora gutumiza imodoka, bashobora gutumiza amakompiyuta, ibindi byose by'ubucuruzi bwabo, nta musoro, nta horo, bazajya babyinjiriza, mbese nko mu gihugu kitagira umutware. Ingingo ya 8, umutekano. Impande zombi zizashyira hamwe mu gufata ingamba mu gihe bibaye ngombwa guha uburinzi n'umutekano abakozi ba Leta Zunze Ubumwe, ibintu byabo, ibikoresho byabo, inyandiko n'amakuru yizewe mu kazi kabo biri mu mbibi za Repubulika y'u Rwanda. By'umutekano, ibihugu byombi bizafatanya kubarindira umutekano nubwo bazaba bashoboye kuwirindira. Hakurikiraho ingingo ya 9, kwishyura amafaranga n'ibindi bisabwa ku bwishyu. Ingingo ya 10, iby'amasezerano y'akazi na ba rwiyemezamirimo, iby'itumanaho, ibirego. Reka basomera akakerekeye ibirego. Impande zombi zireka ibirego ibyo ari byo byose usibye ibirego bishingiye ku masezerano, ngo ziregana bishingiye ku kwangiza, gutakaza cyangwa gusenya umutungo w'urundi ruhande, cyangwa gukomereka cyangwa urupfu rw'umukozi, yaba uwo mu gice cy'ingabo cyangwa abakozi babo ba gisivili, biturutse ku kurangiza inshingano ku mirimo yabo ifitanye isano n'ibikorwa bivugwa muri aya masezerano. Ibirego biturutse ku batarebwa n'aya masezerano cyangwa igihombo gitewe n'abakozi ba Leta Zunze Ubumwe bizakemurwa na Leta Zunze Ubumwe hakurikijwe amategeko n'amabwiriza bya Leta Zunze Ubumwe. No kuvuga ibyaha bazakorera kuri iriya teritwari, bazakorera mu Rwanda, byaba byo gukomeretsa, byaba byo kwangiza ibintu, byaba byo kwica umuntu, ntacyo u Rwanda ruzabaza, byose bizabazwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bizakorerwa iwabo hakurikijwe amategeko, mbese nk'aho u Rwanda nta mategeko rukigira. Ishyirwa mu bikorwa, gukemura amakimbirane. Reka dusoma nko gukemura amakimbirane. Amakimbirane yose agomba gukemurwa biciye gusa mu bwumvikane hagati y'impande zombi cyangwa abagenewe kuzihagararira, kandi ntashobora kugezwa mu rukiko urwo ari rwo rwose, rwaba urw'igihugu cyangwa mpuzamahanga cyangwa urundi rwego bifitanye isano, cyangwa kwitabaza undi wese utarebwa n'aya masezerano, kiretse biramutse byumvikanyweho ku rundi ruhande. No kuvuga ko ibyaha byose bizakorerwa kuri buriya butaka nta na kimwe gishobora kujya mu rukiko ngo baziyumvikanira gusa, nta kindi, ariko u Rwanda nta burenganzira rufite bwo kurega. Birasa naho bishoje. Ingingo ya 15 iravuga ngo gutangira gukurikizwa kw'ivugururwa ya nyuma. Ingingo ya 16, igihe azamara nuko azarangira. Reka twumve igihe amasezerano rurangiza azarangirira. Aya masezerano azakomeza gukurikizwa uretse igihe ahagaritswe n'uruhande rumwe mu bayagiranye rutanze integuza yanditse ingana nibura n'umwaka umwe. Kuvuga ko n'ibiteguza ari umwaka, amasezerano azarenza umwaka.
urundi ruhande rukabimenyeshwa biciye mu nzira za diplomasi. Byemejwe kandi bihamijwe n'abashinzwe gushyiraho umukono babiherwa ububasha na guverinoma bahagarariye, bakaba bashyize umukono kuri aya masezerano. Bikorewe i Kigali kwa 28 Gicurasi 2020, byandukuwe mu nyandiko isa n'iy'umwimerere mu rurimi rw'Icyongereza. 20 itariki muyifate 28 z'ukwa gatanu 2020. Aya masezerano turayavugaho iki, ntabwo ndi buyavugeho menshi. Ni amasezerano hagati y'igihugu n'ikindi. Igihugu cy'Amerika ni igihugu cy'igihangange, ni igihugu gikomeye, ariko aya masezerano uko ateye aho ububasha abasirikari mu by'ukuri n'abakozi babo b'Abanyamerika kuza mu Rwanda nk'urutagira ubutegetsi. Ni ukuvuga baraza bikorera ibyo bashatse, bikorera uko babyumva, nta kubagenzura, nta kubakontorora, nta kindi, batumiza ibyo bashaka, mbese nk'igihugu konki, ni igihugu bigaruriye. Aya masezerano yasinywe ku itariki 28 z'ukwa gatanu 2020. Bishaka kuvuga iki? Uwayasinye ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga muri uriya nyine twavugaga, uriya musaza twavugaga. Ibi bishatse kuvuga iki? Kuki Perezida Paul Kagame twari tuzi ko ashyigikiwe n'Abanyamerika, aya masezerano akaba atari yarayasinye mbere, imyaka ikaba yarishize ari 26. Kuki aya masezerano atari yarasinywe agategereza itariki 28 z'ukwa gatanu 2020? Habaye iki gituma bayasinye iki gihe? Hari intambara turimo se? Habaye imidugararo turimo se? Habaye iki kuki aya masezerano atasinywe Kagame ahari ngo anayisinyire? Nagira ngo mbabwire ngo itegeko nshinga tugenderaho, u Rwanda rugenderaho, mu ngingo yarwo ngira ngo y'169 cyane cyane, uretse ko guhera ku 167 kugera ku 100 baravuga amasezerano mpuzamahanga. 169 gaka kambere, reka nkabasomere mwumve icyo kavuga kuri ibi ngibi. Mu gihe kataraboneka no kugira ngo ngasome gusa, ariko namwe mwajya kwirebera murebe ingingo y'169 y'itegeko nshinga icyo rivuga kuri ibi by'ingabo. Kuri ibi by'ingabo bazanye kuriya bakaziha uburenganzira bwose ku butaka bw'u Rwanda nkaho nta bategetsi bakiriho. Ubundi itegeko nshinga ryacu ribivugaho iki ku masezerano mpuzamahanga areba? Ntabwo ndi buyatinde kuko natinze mbasomera ibi ngibi, ariko ni byiza ko mujya mubyumva nyine mukamenya n'ibyo abantu bari kuganiraho. Baza tuvuga amagambo gusa tugira ngo mwese abantu bose barabizi, kandi yenda abantu bashoboraga no guhugurana. Amasezerano sinyasomye yose, nta nubwo ari maremare, ariko byadutwara umwanya wose, namwe muze kuyashaka muyisomere. Navugaga ingingo y'169 iravuga ngo igika cyayo cya mbere, iyo ni itegeko nshinga tugenderaho. 169 iravuga ngo birabujijwe gukora amasezerano mpuzamahanga yemera gutuza ingabo z'amahanga mu gihugu. Ngo biranditse birabujijwe, iyo ni constitutionnel, c'est un article constitutionnel. Birabujijwe gukora amasezerano mpuzamahanga, yana amasezerano mpuzamahanga yemera gutuza ingabo z'amahanga mu gihugu. Ubundi kugira ngo aya masezerano birutayashyireho umukono, iyi ngingo yagombye kuba yahindutse. Iyi ngingo bagombye kubanza kuyihindura kugira ngo itegeko nshinga bareke kurisuzugura, noneho bakavuga bati biremewe kuba abantu batuza ingabo. Kereka rero bavuga ko atari kuzituza, ariko mwarangije kumva ko ari igihe kirekire. Niba batanga preavis y'umwaka, ntabwo baje mu kwezi kumwe, bashobora no kwatinda basikazahamara n'imyaka 40. Nta gihe bavuga mu by'ukuri, babahaye igihe indeterminé, no kuvuga igihe kirekire cyane. Kereka leta y'u Rwanda yisubiyeho cyangwa se leta y'Amerika ikisubiraho igashaka kwigendera, ariko babatuje byarangiye. Kubera iki ku itariki 28 z'ukwa gatanu iki gihe twaratangiye kuvuga ko Perezida Paul Kagame yapfuye? Mureba ama video twakoze mbere y'itariki twaratangiye kuvuga ko yapfuye, kubera ko aya masezerano asinywa nkaho igihugu kitakigira ubuyobozi. Ntabwo yashobora gusiba Perezida Paul Kagame kiba. Mujye mumugaye ibindi. Perezida Paul Kagame sibwo bwa mbere Abanyamerika bageze mu Rwanda, ariko bari kuva mu ntangiriro. Kubera iki atayasinye imyaka 26 ikarinda irangira? Kubera iki bayasinye ubu? Birutazabidusobanurira, birutazasobanura impamvu aya masezerano asinywe iki gihe. Ni ukuvuga ko Perezida Paul Kagame atarakiriho. Banyarwandakazi munyumva muri kano kanya, mwibazaga muti Perezida Paul Kagame byagenze gute? Perezida Paul Kagame ntakiriho. Aramutse ariho ntibamusigira amasezerano ameze atya, amasezerano atanga igihugu. Bura icyo navuga, ntabwo ngiye ndi gutera Abanyamerika amabuye, sinshobora no kubikora kuko n'abanyabwenge. Ibyo ari byose kugira ngo basinye amasezerano gutyo kwinjira mu gihugu, nuko bateganya ko kizaba mwaka duruvaye. Barangije kubibona. Ese bazaza baje gushyigikira, bazajya bazinjira muri buriya buryo n'ibikoresho byabo
bazaza baje kurengera abaturage, bazaza baje kurwanya abaturage, bazaza baje gukora iki? Ibyo ngibyo ubwo diplomasi ndabibwira na bagenzi banjye, icyo ngicyo ni kigomba gukora. Ariko abanyamerika bari gusinya amategeko, amasezerano ameze atya yo kwinjira mu gihugu nkaho nta buyobozi buriho, nuko bazi ko nta buyobozi buriho. Nawe ubundi amasezerano nk'aya perezida wa repubulika yagombye kuba yarayisinyiye, kandi aramutse atayasinye hakagira undi yohereza kuyasinya, n'ubundi n'izi ngingo nababwiye uhere ku 167 mugere ku 170, ayo masezerano n'ubundi ajya muri parlement, ajya mu nteko ishinga amategeko ikayaratifi ikayemeza, nawe ubundi dore barayasinye barangije barabika. Ntabwo tuzi ko inteko ishinga amategeko yigeze yemeza aya masezerano, ntiyigeze avugwa, kuko inteko yagomba kuyaganiraho, yamara kuyaganiraho ikayemeza. Dore no kuvuga ko nta nzego zihari mu gihugu. Iki ni ikimenyetso simusiga, ni nacyo gikomeye kurusha ibindi, cyerekana ko perezida Paul Kagame atakiriho, kandi atakiriho mbere y'itariki 28. Mbere ya 28 z'ukwa gatanu uyu mwaka hashize amezi angaho, ubwo kwa gatandatu, kwa karindwi, kwa munani, kwa cyenda, amezi kitwa twatangiye kuvuga gutera hejuru ko perezida Paul Kagame yapfuye, nta batwemeraga icyo gihe. Nyamara amakuru twatuyafite, rega ntago ari igitekerezo tuvuga, icyo tuvuga ni amakuru nagiye mbabwira ngo nayahagazeho, kubera ko uwayambwiye, uwanyeretse video, nta mpamvu yari afite zo kumbeshya, nta n'inyungu n'abasara bifite. Maze amezi angahe mbivuga, ubu ngubu dore gatangiye kujya hagaragara, batangiye kwandika ibarwa ngo abakuriye akarere inzira ku murima ngo ntibazongere kubatumira, ntago azaboneka mbere y'umwaka utaha, no kugira ngo baganye iminsi, babone iminsi batabavuzaho induru ngo naze kandi adahari ngo agaragare, ntaho muzamubona nyine. Dore babyanditse mbere y'intangiriro y'umwaka nimuzabona perezida Paul Kagame, uretse ko na nyuma yaho ntawe muzabona, kuko ntawe uhari yarapfuye. Noneho aya masezerano y'izi ngabo za Amerika, avuga ibyerekeye ingabo za Amerika mu gihugu kwinjiramo nkaho kitagira ubutegetsi, nababera ikimenyetso cya nyuma cy'uko perezida Paul Kagame atakiriho, igihugu nta perezida gifite. Dore ba minisitiri batangiye gusinya ibintu nka biriya uko biboneye, batibuka itegeko nshinga rya repubulika ryasuzuguwe nta rikiriho. Ni ukuvuga ko u Rwanda ruri mu kaga mu by'ukuri, u Rwanda ruri mu ntambara, nubwo itaratangira ku mugaragaro. Babo ndavuga ngo zandega gukura abaturage umutima, ubu noneho yaba nabishoboraga ngo mbamena amatwi abanyarwanda bose ku buryo bahaguruka bakavuga bati ntabwo tuzakomezwa kuyoborwa n'umurambo. Babo ndavuga ngo zanshinja ye acyongereho nacyo ko noneho Padiri Thomas yiyemeje kumena abanyarwanda bose amatwi, kuva ku mbinja kuri kakandi ko Kagame kavutse ejo bundi, ku buryo nako gatera hejuru kagakoma kama kati turashize, nta tuyobowe n'umurambo wa sogokuru. Mana yanjye sinzi icyo ndafata mikoro simezitewa, nabamena amatwi bose kugeza igihe bumva ko u Rwanda ruri mu kaga. Hari umuntu wandeye ubwoba ariko abantu bazikorera. Hari umuntu babandi bikundira ubuhanuzi ngo yagiye kwa Magayane, noneho cyane byo kwa Magayane harya ngo iherezo ry'ubutegetsi bwa Rwahuje ryari ruhaje ngo bizagenda gute. Agenda bya bindi ngo hazabaho uducurama ngo tuzarika mu biti by'abategetsi, uducurama ejo bundi natubonye polisi iri kuturwanya tubyarabaye, ngo hazabaho agahiri n'agahinda, abanyarwanda baratagangaye agahinda karabishe, ngo hazabaho isake ngo ibika ku mutambiko hejuru aho ngo isura urwimo. Noneho uwo muntu wanyoreje ntoza aravuga ngo iyo sake ni Padiri Thomas, mwanyumvisera ngo ninge sake mwaka byaramwe bizabikira ku mutambiko ngo isura urwimo. Gusura urwimo bivuga iki? Yagerageje kubisobanura, no gusura ibyago, no kuvuga ibyago, guhanura kwagiye kuba ibyago. Yaravuze ngo binde ubwo none ya sake yabari ngiye mwaka byara. Hasi ko maze amezi 6 mvuze induru wa mugani, wabona ndi iyo sake yavugwaga mwaka byara. Kubisake ntabwo bishimishije. Nge ndi mu butumwa, sinzi niba ari ubutumwa bw'isake, mu mbabarire. Niba ari yo sake igomba gusura urwimo, ibyo byose nabivuze ngenyine, bantera amabuye, banvuze induru, bukengera amahirwe Rugema Kayumba aramfanya tubisake ebyiri, none ubwo hari kwishyura tugiye kuba amasake, none tubaye isake ebyiri. Ibyo byose ibyo turimo n'ubutumwa, ntacyo babihinduraho, ntago babivuguruza, ariko ntidushimishijwe no kubivuga. Icyo dushaka nuko igihugu cyacu abantu bakanguka bakavuga bati dufite ikibazo gikomeye, icyo kibazo kandi kigomba kubonerwa igisubizo, kandi igisubizo turanakizi. Karagatsiko kibitseho umurambo, nikaduhamagare twicare tuganire, dushyireho guverinoma y'inzibacyuho, duhuriyemo n'abari ku butegetsi, duhuriyemo n'abo muri opposition, twicare twumvikane amezi 28, duhumurize abaturage, duhumurize abaturanyi bacu, ahubwo turwana nabo badutumira mu nama tubura, n'abatangire tuzigemo, turebe amategeko n'itegeko nshinga, ibihato byashyizwemo bivemo kubyabuzaga abandi banyarwanda uburenganzira, hacurwa impunzi, hafungurwa imfungwa za politiki, maze igihugu cyacu gitekane, tubure kwinjira mu matora.
igisubizo nicyo nta kindi, abatubeshya bareke kutubeshya batekinika amavideo. Ibyo bimenyetso ubwo ntibihagije bibiri bikomeye cyane Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yatangiye gukora, yatangiye kubigaragaza, yatangiye kubishyira hanze, ni nayo ibishinzwe mu by'ukuri. Ntabwo nzi niba ariyo izavuga ko Perezida Paul Kagame yapfuye, ibyo byo bishinzwe Perezida wa Cour Supreme, umusimbura turamuzi ni Dr Iyamuremye uyobora Sena. Hari abantu babonye bakwiza amakuru ngo ntawe ukurikira ryose uyobora Sena muri iki gihe, yeguye kera, ubu ngubu ni Iyamuremye Augustin. Ubu rero niwe wagombye gutora perezida nibura mu gihe cy'amezi 9, amezi 3, iminsi 90, bamwemerera mu buryo bwa politiki, akaba yanayobora ayo mezi 28 yose birashoboka, akaba yayobora iyo guverinoma y'inzibacyuho amezi 28 ikazagera ku matora. Nicyo gisubizo nta kindi, nibatubeshye. Abashaka gukora coup d'etat ya gisirikari, ejo ubushize nababwiye ibintu 5 bisaba kandi badafite, bagomba kumvikana hagati yabo ntibarasane ngo badutere ingorane, cyo ni cyambere, ntabyo bafite. Bagomba kuba hari igihugu cy'akarere cyabemera, ntacyo bafite. Abaturage bagomba kuba bamemera akabashyigikira, abaturage agahinda karabisha, barirwa bakubitwa, bamburwa byabo, bicwa n'inzara, abagore bafatwa ku ngufu, birakomeje. Nta baturage mufite, birabasaba amafaranga yo kubifinansa, amasanduku arimo ubusa, niyo mpamvu mujya gukora mu myeko no mu ngutiya z'abakecuru ngo murebe ko mwakuramo amafaranga yo gukora ibyo kugira nayo muri gukora muri iki gihe. Birasaba ko community international bashyigikira kandi ntabyo mufite. Amerika dore isinya amasezerano kugira ngo be yakwinjira, hari n'igihe yakwinjirije kubaterera ku munigo, ibashyira hehe muri gereza nk'intera hamwe. Nabanuriye niba ndi Isake ndamaze yo kubaterera muri gereza nk'intera hamwe, niba mutazi ubwenge mwebwe. Ntera hamwe mwibuke ibyatubayeho, imyaka iracyari 20 n'ingahe gusa. Niba mudashaka kumva ngo twicare dutekereze tubone igisubizo, guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yarabibabwiye, yabagiriye inama, nimwanga kuyumva ibyo birabareba. Mwisanga muri gereza nk'intera hamwe, ndabwira abayobozi bakuru za ntore zirwa zitwiyemeraho nkuru nako n'indoragura muri abayobozi bakuru ba gisirikare mwese gereza, abayobozi ngo b'inzego z'intore n'abandi, kugera kuri mutwarasibo, kugera kuri mutwarasibo n'intore ze ebyiri tuzazibagirwa, iyo ku ruhande rw'iburyo n'urw'ibumoso gereza, babandi birirwa bakindagura abaturage babagambanira, mwavugura igihugu mugifite ububasha ubu ngubu. Nibigera ku itariki ya 1 z'ukwa 10 tuzatangira imyigaragambyo kabuhariwe, tuzatangira revolution muri icyo gihugu. Muzabona revolution, abaturage mukanguke, mwubura umutwe, mwange amabwiriza y'amafuti aturutse ku mupfumu, muyange abarenganya, ababwira gukora ibikorwa by'amahano, murandura imyaka, musenya mu byange. Abazunguzayi muzunguza agataro kanyu mugaburira abana banyu, ubakoraho mubwire mutisha usigaje amazuba 2 we turakureba, gereza twanditse izina ryawe mumufotore. Nibyo ibyo twarabibonye mu Rwanda birashoboka. Abo byabayeho mu gihe cyashize, ntabwo nzi ko mubarusha ibyaha hamwe, ikime ariko se byabimenyetso nabasezeranyije ndabirangiza iminota ko kwirangiye. Reka mavire kindi kimwe, hari ikimenyetso gikomeye cyane, gikomeye. Someone is missing. Hari umusore witwa David Ndahiro, muramwibuka David Ndahiro? Ndi kurangisha David Ndahiro, wa wundi wajyaga wigana Kagame ukabona nibyo, muramwibuka David Ndahiro? Reka nze mbibutsa akantu. David Ndahiro wagiye he rwose? Ndamushaka David Ndahiro rwose. Hari uwabaherutse kumubonera, munyandikira ngaho muri comment niba arumherutse kumubonera David Ndahiro, cyangwa se nawe niba hanyumva abimbwire rwose. David Ndahiro wagiye he wowe? Ndahiro nyandikira ka message aho ngaho mbwire. David Ndahiro muri Young Pro. Ambibutse David se uri hehe kutavuga? Nongere nsabe abateraniye hano ko twahaguruka tukakira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tumwakirana urugwiro nk'uko nabivuze, amashyi y'urufaya rwose, dukeye cyane mw'abantu. Ikaze Wari Perezida Paul Kagame ari kwakira kera kibaho, azanye na madamu we muri bya bindi bita ngo ni Young Pro ya porogaramu, ari kumwakira
ari gusuhuza abantu, yasuhuzaga abantu icyo gihe. Yego, ubu yaricaye bagiye kumwereka ibintu rero bimushimisha birimo imikino. Aricaye rwose we na madamu we Jeannette Kagame, ngo yigira ibyo yihariye mu buryo bw'ubuhinzi. Nuko duteraniye aha ngaha uyu mugoroba, buri muhinga ugenda ugira icyo wihariye. Iringa aramubanza ngo atombuwa reka nanjye nkagira icyo nkurikiza hose aho. namwumvise. murakoze cyane. Ubusuka Kagame, uwo ni David. Ndebe mwumve, yamwashobora kubireba rwose. Kubanza mutabibona. Ngoro David muramureba neza. Nyakubahwa Perezida, uyu mugoroba biragenda bisa n'ibi. Umugani w'abantu ngo turava mu bwiza tujya mu bundi. Young professionals ni ingeri zitandukanye. Reka nk'urubuga Ndahiro David. Murakoze. Yes, thank you. Namwumvise. Ariko rero numvishije bakoma mu mashyi young professionals. Uwo ni David, ntabwo ari Kagame. Uramwibuka? Ubu se wababwira gukoma mu mashyi nayakoma cyane. Ushobora noneho kuyakoma kurushaho uko mwakomye imbere. Okay, thank you. Ndashimira abantu bateguye uyu munsi. Hari icyo binyibutsa kera. narekeraho rwose. Mwamubonye David Ndahiro is missing. Hari uherutse kumubona. Ngo biranashoboka ko yaba yari yaragiye muri Amerika muri iyi minsi. Ayo makuru ariko nayo gusuzumwa neza mukareba niyo mfite, ko yaba yari yaragiye muri Amerika ariko hashize nk'ukwezi cyangwa ukwezi n'igice baramutumije ngo aruke mu Rwanda by'igitaraganya. Kandi famiye ye ntabwo iza aho ari. Muyibaze, mubabaze bavandimwe be bangahe batuye hariya muri Kigali, muze kubireba mubisuzume namwe. Mubaze David Ndahiro yagiye he, ko yazimiye, ko yaburiwe irengero, yagiye he? Icyo nshaka kuvuga muracyumva neza. David Ndahiro turamukeneye ngo famiye yongere mubone niba kiriho, niba gihumeka, kuko muri iyi minsi bakoresheje abantu, abo bakoresheje mu kinyoma ngo batubeshye ko Kagame ariho, benshi nimuzongera kubabona kandi benshi barafunze. Uriya munyamakuru witwa Barore mumubaze niba ari iwe mu rugo, mubaririze mumenye aho ari, arafunze ntabwo ashobora kugenda. Ese bazamureka amahoro cyangwa bazamukura mu nzira kugira ngo atazigera avuga ibyo bagiye batekinika byose batwereka? Uyu musore witwa Ndahiro ashaka ko ari mu kaga, niwe mujya mwumva mukagira ngo Kagame, niwe mujya mwumva. Niba rero baramushakiye n'akamaske, n'ubundi bari basanzwe basa, baramushakiye n'akamaske, niwe mubona muri biriya byose ari gukina ikinamico, bamukinisha ikinamico hanyuma bakamufunga kugira ngo atagira uwo abiganiriza. Mumushakire mumubone. Nguwo Paul Kagame dufite n'uyu nguyu. Niba bakwa Jeannette bakaba bajya biganirira, Jeannette azabitubwire, wenda wabona umuco wa Kinyarwanda byendewe da umupfakazi bacu ndio tugomba kubarekeraho. Ntacyo mvuze muramenye, ndimumbeshyire ngo aricyo navuze. David gusa Ndahiro ari gukoreshwa muri ibi ngibi ngo avuge rirajwe rya Kagame, ubundi bamushyiraho mask babeshya abanyarwanda ko Paul Kagame akiriho kandi yarapfuye. Umva rero reka bisoze. Ibintu babwiye byose ngo Paul Kagame arahari ni ibinyoma. Amasezerano mwayibone yo kugurisha u Rwanda. Abanyamerika gusa mbafitiye icyizere, nta cyemeza ko baza, ntabwo bazahindura isura ngo b'abanyarwanda. Niba baba bari mu gihugu cyacu tuzababona. Icyo bazaza baje gukora nta cyemeza ko bazaza baje gushyigikira ubutegetsi bwa Kagame bwarimbutse butakiriho. Nta kibyemeza.
hari n'igihe aribo badufasha kubafata no kubashyira muri gereza cyane cyane babyitwaramo nabi, ariko ibyo si byo nifuza ngewe. Icyo nifuza, reka nsoze, bategetsi tutazi muri kuyobora u Rwanda muri iki gihe uko mubyumva. Nyakubahwa Jeannette Kagame Ramongi, umudamu wa perezida wa repubulika, wowe banza ukiriho utarapfuye ko twakubonye ni urukikiro rwa ruhinja, fata ijambo ukiranura abanyarwanda, ushishikaza abo basirikare bari kugushuka ngo muzaguma ku butegetsi, mumenye ko igihe cyanyu cyarangiye. Paul Kagame yarapfuye, ntazagaruka ku butegetsi, kandi mwari mumazeho igihe, imyaka 26 ni myinshi muri imbere y'abanyarwanda. Ntabwo kwifatira ikiruhuko ukiruhukira ugatabara abana bawe ukabajyana mu kiruhuko y'amafaranga nanjye babo mwibye kare ko mwarayibye n'ubundi da, ntabwo abahagije, ntabwo mwakwiberaho mutuje, ariko u Rwanda rw'abana mukarurekura ko atari akarima kanyu, ko atari umurage mwarazwe n'abasokuruza banyu, u Rwanda mukarurekura ariko mukigirira amahoro, mubirekure mwigirira amahoro. Niyo nama nabagira. Nimukomeza kwishinga abasirikare batagira mu mutwe, bafite ubwonko bwashiririye, nta gatsiko, ni ka gatsiko sinzi abasirikare bacu bose, abasirikare bacu bose ntabwo ariko mbita, nubwo ari abanyabwoba cyane, abanyabwoba basirikare n'abanyabwoba. We Kagame rero abarangije, nuko mukomeza kwishinga kari agatsiko katagira mu mutwe, kari kubeshya biriya bidafite aho bigera. Hari igihe uzisanga, ushize hari umwana wabivuze numva binteye ubwoba, niyo mpamvu nabivuze ati hari igihe uzabona ari kugukura Jeannette kuri rompuwe wambaye ubusa, uri umubyeyi wagombye kubaho. Kubera iki gutinda mu kibuga kitakiri ngombwa, gutinda mu kibuga kitakiri icyawe? Kiranura abanyarwanda, mureke ubutegetsi, mureke yamuremye, ni n'inshuti yanyu ndabizi, umudamu we ajya gutwaza isakoshi, wenda nagufata neza kandi nta n'uwabimugayira, ahubwo ariko bikwiye kugenda kuko waramufashije nawe igihe kirageze ngo ugufashe, niwe first lady itegeko nshinga riteganya. Mureke yamuremye ayobora iriya minsi 90, muri iyo minsi 90 nicyo gisubizo constitution kiduha, ashyiraho guverinoma. Iyo guverinoma ariko izaba guverinoma nyaguverinoma, ariko bayi guverinoma y'inzibacyuho yaguye, barenze iminsi 90, ariko twabyumvikanyeho na opposition yabyumvikanyeho nabo. Murebe ko ibisubizo bitaboneka, abanyarwanda bakongera bagasubirana umutekano, namwe mugasoza urugendo rwanyu rwo ku butegetsi neza. Niba abana bawe harimo abize amashuri, Anje yarize, bashaka kwiyamamaza, baziyamamaze, nashaka yiyamamarize kuba perezida wa repubulika. Ikibazo kiri hehe? Afite uburenganzira nk'abandi, nashaka kwiyamamariza kuba umudepite abyiyamamariza. U Rwanda turubanemo nkuko no mu bindi bihugu bigenda. Ariko nimushaka gukomeza kugundira, u Rwanda rwa Kagame yari yarwifatiye, yarwidodeyeho mwidoderaho ikoti, amategeko yose adoze nk'uwidoderaho ikoti, ntabwo yigeze ateganya ko azagera ryambara n'umugore we. Ndakubwiza ukuri kandi ubwo rero reka nsoze, kandi mwese abanyarwandakazi mugurikira muri umugoroba mbifuriza umugisha, ariko mbasaba no gukomeza kumva ya ndirimbo ya Kizito Mihigo, kubera ko Kizito Mihigo ngenda atekereza ko ugomba kuyobora u Rwanda rutaha. Ingoma y'uwamwishe nivaho burundu, u Rwanda rukurikira rugomba kubaha Kizito Mihigo cyane, rukubahiriza ibyo yatwigishije, rukubahiriza amahame y'ubumwe n'ubwiyunge yatwigishije, abahemutse n'abahemukiranye n'abahemukiwe bakabana muri uru Rwanda rukavuga abanyarwanda bose. Dore amahanga arongeye atsinze Paul Kagame. Kwica umuntu warangiza ukamwita umunyacyaha, kwica umuntu warangiza ukavuga ko yiyahuje ishuka, barangiza bakamuha umudare w'amahoro, nk'uko iyi Human Rights Foundation yamuhaye kiriya gikombe gikomeye cyane, Prix des droits de l'homme, kiriya gikombe cy'abubahirije uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Bakaba bamuhaye kandi igikombe gihabwa abahanzi bagerageje kurwanya ingoma z'ibitugu, bakimuhaye yarapfuye, n'ubwa mbere bagitanze yararangije kwicwa. Ejo muri Kiliziya Gatolika izaba bamushyize mu rwego rw'abatagatifu. Uyu Kizito Mihigo mwaramwishe, ariko Kizito Mihigo aracyari intwari y'ikirenga. Dore mu rwego mpuzamahanga batangiye kumuha ibikombe, yaranapfuye. Mu gihe Kagame we yapfuye, umurava ukaba ari no kuwuhisha. Mwabyumvise ugukomeye ninde muri abo bombi? Uwamwishe umurava we ntituzi niyuri, ntituzi niba n'umuswa utarawuriye, byararangiye bari kutubeshya. Undi we yarapfuye, yarishwe, none bari kumuha ibikombe, yaranapfuye. Iyi ni intangiriro gusa, ntacyo murabona. Mu Rwanda tuzamwubakira ingoro Kizito Mihigo, tuzamwubakira urwibutso nyarwibutso, bazilika nzima yo kumwibuka, kubera n'abanyamahanga batangiye kumuhembera. Kagame tuzamwubakira urwibutso rwo gukora iki? Cyane cyane mukomeza kugundira. Mureke umukuru w'igihugu aruhukire mu mahoro, yagize igihe cye, ni mureke ashyingurwe ku buryo officiel, ahabwe ceremony. Yarabiyoboye ibyo ari byose, yayoboye ko yayoboye, ariko yarayoboye. Mureke kumugundira nk'umurambo, mubushyire. Harabona abonye bamwita abagori hamba, banza ari bagori hamba koko. Harabona bagiye mbona bita Kagame ngo ni bagori hamba, gusa murabona atari bagori hamba. Umuntu arapfa mu kwa kangahe, mu kwa kane, n'ubu bakaba batarashyingurwa, murumva atari bagori hamba, ariko azagora mwebwe mushaka abagore.
ubwo rero reka tureke dusoze twishimirira gusa Kizito Mihigo, tumushimira ibyiza, ibitekerezo byiza yahaye abanyarwanda, umutima mwiza yadutoje, inyigisho nziza yadusigiye, haba mu ndirimbo haba mu biganiro yagiye agira. Akomeza ahabwa ibikombe, iki ni icyambere ahawe, azahabwa 10, ahabwa amagana y'ibikombe. Kiliziya Gatolika imuzamure, mushyire mu ntera y'urwego rw'abatagatifu, kuko nabonye hari amakipe yatangiye kubikoraho no kubyitaho. Ariko cyane cyane ikiruta byose, abanyarwanda dushishikarire kumva inyigisho ze, dushishikarire kumva ko ikiraro kizaduhuza ari imbabazi, gusaba imbabazi no kuzitanga. Ku Rwanda nta bwoko bw'abahutu buzongera kwishuka ngo bwarubamo rwonyine, nta bwoko bw'abatutsi ngo barubamo bonyine, nta abatwabo nuko abari kubarenganya, nta bazungu, nta abanyamerika, nta abanyafaransa, nta bakibazaza kutwambura u Rwanda rwacu. U Rwanda tukarubamo, ari urwacu tukarwubaka koko. Byo birashoboka abavandimwe. None rero ndabashimiye ko mwangurikiye muri iki kiganiro, babandi badutuka, babandi bivumbura ngo abantu basigaye badukurikira bashaka biyahure, byo nakazi kabo. Ikidushishikaje si Padiri Thomas bamwaje kureba ntabwo ari ikirori, ntacyo bimurebamo, ariko duhangayikishijwe n'iki kibazo kireba abanyarwanda bose. Umukuru w'igihugu udahari, bopfe bakaba batabitubwira. Ubwo nibwo buryo bwacu bwo gukora icyunamo. Mwibuke ukuntu twakoze icyunamo cya Kizito, twamumaranye iminsi 40 byose twibuka ibyo yadukoreye, abandi bari kutuvamagura, babandi bamena amaraso nyine batuvumagura, ngo bamubeshyira, bamusebya ngo yishwe, ngo yinigishije ishuka. Ibyo ngira ngo bafunze umudomo, noneho byararangiye. Reka ibikombe bitangire bitisukiranye, bahakizita wapfuye deshe. Bishatse kuvuga ko Kizito atapfuye mu by'ukuri. Kizito ariho, Kizito ni muzima, Kizito arakorera u Rwanda, ari kurukorera. Niyo mpamvu mfite icyizere. Hari abantu bari gusura urwimo nyine bavuga ko amaraso agiye kumeneka, ko abanyarwanda bagiye kurwana, ingabo zigiye gusubiranamo, intambara. Ngiye mfitiye Kizito icyizere, Kizito mutagatifu. Mufitiye icyizere ko u Rwanda rugiye kugera ku mahoro, amahoro arambye. Abaziha kwitambika mu nzira y'ayo mahoro, bo nibo bazarasana bave mu nzira, bazirasanira ubwabo bave mu nzira. Ariko u Rwanda rw'amahoro rugiye kuza. U Rwanda abanyarwanda bumvikana, abahutu n'abatutsi bakarubanamo, buri wese yisanzuye, ari happy, yishimiye kuba umunyarwanda. Urwo Rwanda rugiye kuza ngo ururwaje. U Rwanda abayobozi batazaba ari abantu bo kuniga abaturage no kubakubita ibiboko no kubagambanira no kubakura umutima. Urwo Rwanda rw'ururwaje ndarureba nanjye ngo ururwaje. Wampa amahirwe yo kuzaba umwe muri abo bayobozi, ngo abaturage batwishimire ko tuyobora ku neza yabo, duharanira ko bagira amahoro, batera imbere, babona icyo kurya, bakivuza, bagatura heza, abana bakiga, abashyingirwa bagashyingirwa, ababyara bakabyara, bakororoka. Atari u Rwanda rwo kumena amaraso wowe n'umupfumu urandura imyaka, usenya amazu, amahano n'amahano, utanga amaraso y'abana b'abanyarwanda b'ibitanga. U Rwanda rwiza rugiye kuza. Reka twiririmbira amahoro ya Kizito. Aya mahoro akomeza kutwifuriza rwose nk'uko umuvandimwe yabisabye, maze bavandimwe mugire umugoroba mwiza. Tuzakomeza ibiganiro, ariko cyane cyane turakomeza kwifuza ko Kizito yamenyekana, abantu basoma igitabo cye bakagikunda, bagakunda inyigisho ze, maze rwose tukagerageza gushyira ikirenge mu cye, kumumenyekanisha ariko no kumukurikiza, kugira ngo u Rwanda rw'amahoro tugereho. Iyunge n'Imana nyuma yo kwiyunga n'abo mubana, wibuke kandi no kwiyunga nawe ubwawe. Mwese mbifurije ayo mahoro, murare aharyana, murakoze. Aka karirimbo ndakabatuye, mukomeze mukumve muri uyu mugoroba wose. Ni amahoro. Yo